amagara ni meza sana igihugu cyateje imbere cya Minembwe o Plateau kuva ngo natwe tugeze mu kizungu cy'amatara ngo turiko turakizwa amatara ni ibintu bishimishije abagore bashimye abagabo twebwe sinzi n'ukurara n'ibirato none ariko ngo bizatuma aya matara agiye kubafasha iki cyane urumva tugeze mu iterambere twari twari mu mwijima icya kabiri ubungu ubujura burashize ibintu byose biri mu mwangaza abandi bari mu mwangaza baragendera mu mwungu ni byiza sana ngiye n'igikorwa munisiko yakoreye abantu mu misozi miremire twagiraga ngo ndetse tubwire abana bavuka ino abari mu bihugu byose aho bari kwishimira icyo gikorwa ubu ngubu amashanyarazi rwose isoko iraka dufite gahunda yuko igomba kuzirema iminsi yose ndetse aya mazu ubona y'ibyatsi dushaka kuyakuramo kugira ngo dushiremo habemo amazu abana bacu barya bose bashaka guteza akarere imbere twubakemo amadepo nka ziriya soko